Asambanye uwamusanga amushakaho ubuhanga n'ukuri ndakangwa kandi ibyo nkabinenga ngo sida n'agisida muzindi naho si ibinini bibuze ibyara byo ntibitwangirije abana nanjye ngo abana se bica abandi iyo batabishe se ntibabyara ubwo se nimwumva ko nasaze iyo mbona umwana wa 14 wa 11 cyangwa 9 y'amavuko arimo kubyara uwundi mwana nibaza nimba uburera ahabwa ataranatora ibyo murabyumva azabutoza uri kuvuka bikandenga ngatangara nibaza byinshi muri njye rwose igitangaje kurusha ibindi nuko dukunda iby'ahandi cyangwa dukunda gusa n'abandi bitanakwiye ko tubirata kandi byiza dufite urwunge dore iyo niyambariye neza bati nambaye nk'umuzungu why not Rwandan ko ni wacu tugira ibyiza I am not even understanding the chances behind writing such a story but learning to listen everyone's story to keep them into my studio and this shows me that I am a fool indeed cause ndi kwivanga mu buzima bw'abatankeneye as umusizi usiga dasanze gusitya sanze uwo gihanga yahunze inganzo Karine Maniragoha murakoze murakara zishimire by'umwihariko Mika Fashion aribo barimo kudufasha kugira ngo izi ndangururamajwi dufite kuri aka kanya bibe bihagaze neza n'abasore n'inkumi bakora ibintu by'imideli ku bantu baba bafite amako atandukanye mujye mubegera babambike subiye inyuma ho gake Convena Band n'abasore n'inkumi baririmba neza muraza kubabona mu birori bitandukanye mujye mubatumira aba basusurutse na za BD zacu tujya dukora ntitukajye tubibagirwa nanone by'umwihariko Wea Media n'abasore nanone n'inkumi ziganje zihirimbanira gutanga amashusho meza n'amavideo meza nimugira ubukwe nimugira ibitaramo nimugira ibirori ntimuzabure kubahamagara kuko babiri hariya kubafasha mu gushimira nanone ndagira ngo munyemerere nshimire cyane Isango TV Isango TV irimo irahangaha kugira ngo irusheho guteza imbere umuco wacu by'umwihariko ihereye mu gushyigikira ibikorwa bitandukanye nk'urubyiruko nkatwe tuba twabashije kugeraho kugira ngo bisakare bigere ku banyarwanda benshi kugira ngo babashe kutwigiraho nabo bakore ibindi bisa nk'ibyacu kugira ngo bigende neza dukomeze gusigasira umuco wacu ndabashimiye cyane ntago nari mpagaze ahangaha kugira ngo nshimire gusa ahubwo nari mpagaze urugirungano nibwo bwa mbere tukigize nk'urubyiruko cyateguwe nk'urubyiruko navuga muri aka karere kacu by'umwihariko bihereye mu murenge wacu ni igitaramo twatekereje nk'urubyiruko kugira ngo murabizi neza ko nk'urubyiruko by'umwihariko turimo turava ku muco wacu turimo turava ku muco wacu ese koko tureke turebere bigende umuco wacu ugende wahandi uze utuganze ejo n'ejo bundi dutangire kwitwa Kongo Nyarwaburu Kenya tutakigira izina kubera ko nta muco dufite twarabutaye rubyiruko ndagira ngo munyumve neza ahantu hari icyegeranyo nasomye ejo bundi kivuga ngo Kigali ni ihuriro
ry'ibihugu bitandukanye n'ihuriro rya East Africa. By'umwihariko ujya ahantu ugasanga umuntu mu nteruro imwe arakoreshamo indimi zirenga eshanu. Mu by'ukuri ngiyo numvisha ibintu nka biriya bikajya ku rwego mpuzamahanga bikamamara, bamwe nkabona barabishima, njye bintera agahinda kuko mba ntekereza se abazaza nyuma yacu bo bazaba bavuga indimi zingahe mu nteruro imwe. Ndagira ngo tubitekerezeho neza. Mu by'ukuri iki gikorwa nagiteguye mfatanyije na bagenzi banjye muri komite kugira ngo byibuze tugire agakeregeshwa gatoya dukora kugira ngo tubashe gukangurira urubyiruko bagenzi bacu ndetse n'abakuru bicaye aha ngaha kongera kugarura umuco wacu. Ugaruke mu byo dukora, ugaruke mu magambo tuvuga, ugaruke mu bitugenga, tudakomeza guta no gutana kuri gakondo. Nta n'indi mpamvu ikomeye mu by'ukuri yatumye dutekereza iki gikorwa no kugira ngo byibuze bitugoruremo ese kera basogokuru bari babayeho bate. Ndashima cyane umusaza Silas Mbonimana uri buze kutuvira imuzi akatuganirira neza akadusubiza mu hahise tutigeze tubamo ariko twifuza gukomeza kubamo kugira ngo tubashe guhangana n'ibiza biturutse imahanga. Mu by'ukuri rero iki gikorwa ni igikorwa navuga ko ntabwo tugiye guhagarikira aha ngaha, tuzagikora, tuzajya tugitegura kabiri mu mwaka. Ni igikorwa mbasaba ko ubutaha nazaza muri benshi. Byibuze iyi mbuga tukayuzura cyangwa se tugashaka n'ahandi hisanzuye kurutaho kugira ngo byibuze dukomeze dushyigikire ibikorwa byari byo byose bidusubiza ku muco wacu nk'Abanyarwanda. Rubyiruko murabinyemereye? Yego. Murakoze cyane. Mu by'ukuri ntago ndibufate umwanya munini ahubwo ni ukugira ngo munyemerere, ntago ndi bubone ikinyarwanda cyiza ndi bukoreshe, ni ukugira ngo mba challenging kugira ngo nawe ubwawe utekereze se n'iki nakora, n'iki nakora kugira ngo nkomeze nshyigikire umuco wacu utazatakara, tuzabone ibyo tuzasigira abazaza inyuma yacu ndetse n'abazaza inyuma yacu bazabona ibyo bazasigira abazaza inyuma yabo. Sibyo, birababaje. Birababaje iyo ntabasha kubona ikinyarwanda cyiza nakoresha kugira ngo mvuge to challenge you guys. Birababaje pe. Nanjye ubivuga ngo ntago bintera ishema ariko ndifuza ko ubutaha wenda nzahagarara hanga mvuga ikinyarwanda kimitse, ikinyarwanda cyiza kinoze. Kandi nifuriza ko namwe ariko byagenda. Sibyo? Wenda nitugere imahanga tujye tukidudubiza iki wabo. Tujye twumva ibyo bavuga ariko bo nibagera hano iwacu ntibumve ibyo tuvuga. Sibyo? Tuganire nk'Abanyarwanda, duterane nk'Abanyarwanda, dusabane nk'Abanyarwanda, duhuze umutima n'ubumwe nk'Abanyarwanda. Bayobozi muterane aha ngaha, babyeyi mwaje kwifatanya natwe, rubyiruko muri aha ngaha mu by'ukuri, ndumva nta byinshi mfite kuvuga kuri iki gikorwa usibye ibyo nahoze mvuga kuva kare. Ese tuzavuga ururimi rumwe ko tuzavuga ururimi bwo mu mahanga twari turimo? Nanjye igituma ntangiye ntyo mbabwira iki kiganiro muri iki kiganiro ni uko nahereye ku byo abambanjirije bavuze. Bavuze byinshi cyane mpereye no kuri uyu nguyu maze kumva ijambo umuco yawe usobanuye mu buryo burambuye. Mpereye ku ijambo umuhuzabikorwa urubyiruko hano mu murenge nawe yavuze yasobanuye byinshi. Mwakoze rero mbere na mbere, ndagira ngo ntangire mbashimira ko mwantumiye muri iki gitaramo cy'urungano.
nyakubahwa umuyobozi w'umurenge wa Gikondo. Njye nagira ngo mbashimire kuba naje ku butumire mwampaye bwo kugira ngo nganire n'urubyiruko, kandi nshimire n'urubyiruko ruhuje umutima, ruhuje ubumwe, ruhuje intumbero, rufite aho rugana. Bantumiye mu iki gitaramo bagize cy'urungano. Mbere y'uko mbagezaho umuco icyo ari cyo, ndagira ngo mbasobanure n'igitaramo nk'iki ngiki. Ubundi igitaramo ni ihuriro ry'abantu bafite intego baganiramo. Hari ikibazo gihari bigaho kugira ngo babonere igisubizo, cyaba ikibazo cy'umutekano, cyaba ikibazo cy'uwo bashaka kuremera utishoboye nk'uko mugenzi wanyu yabivugaga. Ibibazo ibyo aribyo byose binyuranye abantu bagomba kuganiraho kugira ngo bafate icyerekezo. Icyo gitaramo kigakorwa nimugoroba nk'uku nguku. Igitaramo rero kigira impamvu y'igitaramo bayitubwiye. Iyi mpamvu imaze kuboneka, hashakwa interuro y'igitaramo. Iyo nteruro yaboneka hakaba gushoza, bakajya bashoza umwe umwe akavuga akamaro azagira kw'icyo kibazo bavuze, hanyuma yamara kuvuga akamaro agize ako kanya bishoboka agahita atambuka agasoma ku ntango nk'uko mwabibonye. Ati igisubizo cy'igitaramo cy'icyo kibazo bazanye mu gitaramo, bareba imihigo bamwe bagiye bahiga, bakareba inkunga batanze, noneho bakabona niba koko iyo nkunga igisubizo kibonetse. Igisubizo cyaboneka rero hakaba inkera. Hari igitaramo hakaba ari inkera. Inkera ikaza ari ukwishimira icyo bagezeho, inkera ikaza ari ukwishimira ukwinezeza, bakanywa, bakabyina. Ni ingingo y'umuco wacu. Umuco rero ni iki? Nino wasobanura umuco icyo ari cyo. Tuganire, ntabwo ari ikivuga genye, ndagira ngo tuganire. Rubyiruko, mbere ariko yuko nabwiye umuco icyo ari cyo nagira ngo nshimire, ni Karine yavuze igisigo cyiza cyane rwose kigaragaza umuco icyo ari cyo, kandi ubona yakoze n'ubushakashatsi bwiza. Ndagira ngo nshimire muri uru ruhame. Hari uwasobanura umuco icyo ari cyo? Ntihagire utinyuke, urubyiruko igihe twaje kuganira hano ntabwo ari ukuvuga ngo nje kubabwira ibintu njyewe nzi namwe muzi byinshi cyane, kandi murumva nka Karine yatubwiye ibintu binyuranye. Tudatinze, umuco ni ikomatanyirizo ry'ibintu byinshi. Hari ibyerekeye imibanire, hari ibyerekeye imikorere, hari ibyerekeye imirire n'iminywere, hari ibyerekeye imihango, imiziro n'imiziririzo, hari ibyerekeye ubuhanga n'ubuhanzi, hari ibyerekeye amategeko n'amatwara. Ni ibintu binyuranye, ni byinshi cyane biba biri mu muco, tutibagiwe n'ururimi n'ibindi. Ibyo ni ibya hano rero umuntu yashobora kuvuga, ariko hari n'ibindi umuntu yigira ku bandi bantu yabona ari byiza akabikomezanya ku muco mwiza yumva agomba gukurikira. Turahera mu mibanire. Mu mibanire yenda duhere na kera ariko n'ubu, mu mibanire hari ugufata abantu nk'uko wifata. Ni ukuvuga iki? Umuntu arakugendereye
aje kugusura ugomba kumwakira byaba ngombwa wabona turutse kuri si ngombwa kugumuzi kera niko byagendaga niyo mpamvu bavugaga ngo impinga itagira umukunzi urakayigenda ntukayirare bakagenda nabo bavuga bati impinga itagira umukobwa urakayigenda ntukayirare mu mibanire y'abanyarwanda umuntu wese yabonaga undi nk'ishusho ye akabona ko yaremwe n'Imana umuntu yaza kugana ukamwakira mu rugo ukamubaza yava ukamuganirira wawe ukumva aturutse kure ukamucumbikira ukamusasira neza mbere yo nuko ajya kuryama ukabanza ukamushakira amazi agakaraba ukamufungurira akaryama mu gitondo yaza nanone yabyuka ukamuha amazi yo gukaraba ukamufungurira ukamuha n'impamba muri iyo mibanire ukamenya umuturanyi wawe aho ngaho ndagira ngo mpasubire cyane cyane ku rubyiruko uwo muco yenda ngo natangiye nanihuse umuco ubundi uhera mu rugo nk'uko bavuze ngo ijya kuhisha ihera ku rugo ku rugo ni ukuvuga ngo iki umwana aravuka yavuka agatozwa imibereho yatozwa imibereho umwana yajya gusaba ikintu yanakureba cyangwa yakora geste ukamenya icyo agusaba akagenda noneho akazageza igihe amenya kuvuga agakura nk'ubwo burerero bw'umwana yigishwaga kumvira kubaha no gukora ibyo bintu nibyo bitatu ababyeyi bigishaga abana muri ubwo buzima umwana agakora azi ko iyo amaze yamara guca akenge yamenyaga ko agomba kubaha abakuru akamenya ko agomba kumvira ibyo bamubwira akamenya ko anagomba hari ukubaha kumvira akamenya ko agomba no gukora kuko umurimo ni uw'ingenzi umuco rero nanimbabwiye ni mu mibanire ugafata mugenzi wawe nk'uko ari ishusho yawe ko mwese muri ishusho y'Imana kuko abanyarwanda bemeraga Imana cyane abazungu bataratuvangira buriya abazungu baratuvangiye buriya abanyarwanda duhere ku muhinzi abahinzi hari uhinga ari umunebwe cyangwa se undi akaba umunyamwete umunyamwete iyo abyutse mu gitondo abyuka afite imbaraga zo kujya gukora kugira ngo atahe haba agejeje akabyuka vuba akagenda akajya mu murima agahingana isuku atarenzaho akagerageza gukora umurima we kugira ngo uzamuhe umusaruro ushyitse umunebwe no kubyuka abyuka ari uko bamworosoye akagenda biguru ntege yagera no mu murima ugasanga umuhinzi arawiha ibere aho kugira ngo ahinge yajya no guhinga yagira ngo agaragaza ikivi akagenda arenzaho kwa kundi baravuga ati hinga mpinge n'umurenzaho wera ibijumba hari igihe umurenzaho ushobora kurenza ku ifuku igakura bya bijumba ushobora kurenza ku rwiri rukaniga ya myaka ni ukuvuga ngo agomba gukorana umwete
mufite umuco muzima akorana umwete kandi akaba bandebereho akagerageza n'ingufu. Mu muco w'Abanyarwanda ukurusha urugo akurusha ukurusha umugore akurusha urugo, kuko umugore ngo ni umutima w'urugo n'umugabo akaba umutwe w'urugo. Duhere ku bworozi. Iyo umuntu ari umunyamwete inka yarayikenura akayishakira ubwatsi, akayishakira akayisukura ntusibone ayihanagura amase, akayishita uburondwe, ugasanga inka imeze neza. Ariko hari undi nanone uyishyiraho ikabaterera iyo akayishyiraho ngaho, ugasanga n'inka cyangwa n'itungo tuba kujya no ku nka zidakenewe. Mu muco umuntu abashaka icyateza imbere abandi, hari ubonanye nanyura mu buhoro sivuga byinshi. Umuco ugaragarira ku mibanire, ku mikorere, ku mirire n'iminywere. Ku byerekeye imirire, mu Kinyarwanda habaga amasaha yo kurya, hakaba n'uburyo abantu barya. Ubu nagira ngo mu bitandukanye n'ibya kera nshaka kuvuga, mu kugira ngo mu bitandukanye n'iby'ubu. Kera abantu bakuru bagiraga amasaha yo kurya, tegani bavuga ngo ngiye no kurya, bavuga ngo gufungura, bakagira n'ahantu baba bari ngo barye. Ni ukuvuga iki? Kurya ubundi habanzaga iyo bajyaga ku mirimo, bagendaga bariye ariko ntibarire ahantu mu ruhame rw'abantu, cyangwa usange baragenda barira mu nzira. Barabanzaga bagafungura bari mu rugo, bakajya mu mirimo, bataha ubundi baryaga rimwe bagiye mu mirimo, bakarira ahantu hiherereye hatabateza urubwa. Mbere yo kurya bakabanza bakabugaburira abana, bagaburiraga abana. Ntabwo bavuga ngo hinganze njye mbere y'uko abana barya. Noneho abana bamara kurya n'abandi bakajya ku ruhande bakarya, ntabwo wajyaga hagati n'abana gutya ngo murye, abantu bakuru barira gukwabo n'abana bakabanza bakagaburira abana. Kandi niyo bateka ugasanga hari ibiryo by'abana buri gihe bihari. Waba uri ku rugendo ntabwo wariraga mu nzira nk'uko ugenda ugafata amashikirete ukagenda urya mu nzira, ugafata umuneke ukagenda urira mu nzira, ugafata ibigori ukagenda urira mu nzira, ukagenda uhaha ku muhanda ukarya ibintu utazi n'uko biteguye. Umuntu yajyanaga impamba yagira ahantu yumva agize isari, akagenda akajya ku ruhande ahantu hiherereye hitaruye n'umuhanda cyangwa inzira, akicara akaruhuka akarya, yamara kurya akongera impamba isigaye akayifunga akakomeza akagenda. Ariko nta muntu wabonaga ugenda urira mu nzira. Ariko ugereranije n'abubu, abo uragenda wagera mu nzira ugasanga umwana cyangwa umuntu mukuru ageze mu iburiro ry'inzira, ahuye n'umuntu wikoreye agatebo k'imineke, aguze imineke aragenda arya mu nzira ari umuntu mukuru. Biriya ntabwo ari umuco nyarwanda. N'iminywere nuko rero. Hari abantu bakuru ubundi bageraga igihe cyo kunywa inzoga, nta muntu wanywa inzoga ku manywa ngo ajye mu muhanda, cyangwa abantu babona umuntu anywa inzoga mu muhanda, anywa inzoga ku manywa. Kunywa inzoga ku manywa cyaraziraga.
bayinywaga nimugoroba barangije imirimo urubyiruko cyaraziraga kunywa inzoga utararegeza ku myaka 18-20 kuko cyari kiziro mu burere bahaga abana bajya kugwa inzoga bakagufatira kugira ngo utagotomberwa sinye bakagufatira bakakwambura umuheha bagasa nabo gusomyaho gato bakavamo umuheha ariko abubu mu myaka 14 aranywa wambwira uti kuri mu nzoga ufite imyaka igihe kirabikwemerera imyaka yawe irabikwemerera ati mu burenganzira bwanjye n'amafaranga yanjye mbere uburenganzira nk'ubwo ngubwo muziko babwita n'uburenganzira nyine aba yarenze inzira aba yarenze ihaniro iyo akora ibintu atemerewe aba yarenze ihaniro aba yarenze inzira nyine yagakwiye gukurikira kugira ngo igire aho imuganishe hari imyambarire rero n'inyogoshere imyambarire n'inyogoshere kera duhere ku myambarire barambaraga bakikwiza ugasanga baberewe ariko abubu iyo urebye ukuntu bitwara usanga bihenura aricyo bita kwihenura ugasanga yambaye akantu kagenda kahuha n'umuyaga ku mpande navuga ku bakobwa ugasanga mu nzira aragenda ameze nk'akanyugunyugu kaguruka ibyo ntabwo ari byo ikigenzi cya kera nta muntu wese cyaraziraga kwiyambika ubusa n'abahungu ni uko ugasanga umuhungu nk'ubungubu yambaye amaherena maremare ku bitugu ngo ni umusitari ibyo ntabwo kera byabagaho n'imyogoshe ugasanga umuntu aragenda yiyogoshesha ibiharanjongo ubundi biriya biharanjongo niko babyita kera byakorwaga n'umuntu uvuye guhamba impyisi biriya bigenda bakora bya bintu byose umuntu wabaga iyo umuntu wabaga bamubonaga bavuga ngo yogosha ibiharanjongo n'umuntu uvuye guhamba impyisi ubundi iyo umuntu agize n'imana akaba n'umuhanzi nk'uko uriya mwana yarabaye umuhanzi we nawe yanitwarana neza agerageza kuba intangarugero mu muco w'iwacu akagenda yitwara agaragaza mu ntambwe imuhesha agaciro ariko ujya kubona ukabona ngo abaye umusitari agatangira akanywa urumogi agatangira akerekana ko asumba abandi bose ubundi mu muco nyarwanda mu mibanire y'abantu umunyarwanda nyawe ni wa muntu ugenda agaragaza ubumuntu agaragaza umurava agaragaza ubunyangamugayo agaragaza urukundo ku muntu uwo ari we wese abona indangagaciro ituma bavuga bati uriya muntu ni intangarugero koko ubwo ni zimwe mu ngero zirimo umuco nababwiye n'amatwara ubundi ni amatwara y'igihugu cyawe abatandukanye n'ibindi bihugu uba waranagiye mwenda no kwiga hakaba n'amategeko y'igihugu ugomba kuyubahiriza mu muco mu myambarire nk'uko nababwiye ukambara kinyarwanda mu myitwarire ukitwara kinyarwanda ibyo rero ni ibyerekeye umuco uko rero ababyeyi bariraga abana babo yenda kugira ngo mbereke n'aho umuco ukomoka ndabivuga mu kanya uko ababyeyi bariraga abana babo umwana yamaraga kuba ingimbi w'umusore akajya mu itorero ubwo ababyeyi nibo babanzaga bakamurera yamara gukura igihe hejuru akarerwa n'imiryango baturanye n'abaturanyi ndetse n'urungano rwe bagakurira mu icyo kintu noneho bamara kuba ingimba abasore bakajya mu itorero babigishaga iki
babigishaga kumasha, bakabigisha kwiruka, bakabigisha gukirana, bakabigisha gukayana, bakabigisha imirimo izatuma bakura ari ingabo z'igihugu. Ni ku rubyiruko rwatozwaga icyo gihe bari mu itorero. Noneho mu iryo torero niho bavanaga ingabo zizarwanira igihugu. Umuhungu rero ari wese yakuraga ari ingabo, yavukaga ari ingabo, agakura ari ingabo, akarerwa ari ingabo, agasaza ari ingabo. Uwo ari wese ntawe batandukanyaga n'abandi, keretse ababaga bafite ubumuga, nabo kandi bari bafite uko barerwa kugira ngo bagire akamaro n'igihe igihugu kizaba gitewe, bose bazajya bahagurukira rimwe mu mbaraga umuntu wese afite kugira ngo akirengere. Kukirengera si ukuvuga ngo agiye ku rugamba gusarasane, ariko hari n'iyindi mirimo ikorwa, cyane cyane nk'abo batari bashoboye yenda kwirukanka cyangwa kugira ukundi bafite ubumuga, basigaraga no ku rugo, maze abavuye ku rugamba bagasanga rwa rugo ntirwahungabanye. Ubwo ndavuga ku bahungu b'abasore. Impuruza rero yaravugaga umusore aho ari hose wanyuze mu itorero akiruka agana itorero yarerewemo, hanyuma ukuriye itorero akajya ibwami kumva icyo impuru zivuze, akajyana n'ingabo nizo ntore afite, noneho bakazatoranya n'ingabo zikazarengera igihugu. Niko urubyiruko rwarerwaga rw'abahungu. Hanyuma rero bajya ku rugamba, babandi basigaye umugaba mukuru iyo wageraga akitoreramo ingabo bazajyana, abasigaye nabo bagasigara barinze igihugu, yazakenera izindi ngabo akazazisaba nazo zikagenda zigasanga zazinze. Mbo hanyuma ubwo ni abahungu. Abakobwa nabo abakobwa nabo barwaga babatoza uko bazubaka ingo zabo, bakabyara izo ngabo, noneho bakabatoza cyane cyane bakabigisha umuco wo gukomera ku busugi bwabo. Icyo kintu mu kimenye kera niko babariraga. Gukomera ku busugi bwabo ni ukuvuga iki? Nibo babyarira u Rwanda, bakabatoza nabo kumvira, kubaha, ariko cyane cyane bakabatoza gukomera ku busugi bwabo. Ndabona abantu bagenda bihuta, ubwo ngiye kurezuma. Ubwo rero mbona iby'abakobwa nabo bagiraga uruhare ku by'urugamba, siniriwe bisubiramo. Umuco rero ukomoka ku ki? Umuco ukomoka ku burere. Ngo burere buruta ubuvuke, kandi ngo igiti kigororwa kikiri gito, iyo kimaze gukura kitaragoroye kigwira aho kibogamiye. Umuntu akamenya ko agomba gukura yubaha, yumvira, akagira ubupfura. Umuco nk'uko yabibabwiye urarerwa ni ukuvuga umuco urarerwa ni ukuvuga ngo ababyeyi, igihugu nicyo gikomeza kirera abo bantu kibaganisha mu muco. Umuco urahahwa, uhahwa aho umuntu aba yagiye, ariko cyane cyane bashobora no kuza nk'amashuri. Amashuri kera ntiyabagaho, ariko ni umuco mwiza abantu iyo biga.
mbashakire babwire uko namukunze iza zahora nkuririmba iza ye zahora nkurata bambe Thank you.
Murakoze cyane hari abantu duhura bakavuga ngo iyi ngo ni inanga
inyigisho utasanga ahandi n'umwihariko wacu. Imana rero dukunda yaduhaye ibitandukanye n'iby'abandi, ni ikintu tugomba kwishimira cyane. Umuco wacu, imbyino z'iwacu gakondo, nta handi hantu biri. Niyo mpamvu iyo tugiye gutarama ahandi hantu, haba mu mahanga, ducyura inganji. Ducyura inganji tukagabana, kandi ibendera ry'igihugu cyacu tukarizamura, nuko kugenda neza. Dusangire byose, dupfumbate imfubyi, duterane inkunga, duhane inka, duhane n'abageni, nk'uko byahozeho, nk'uko byahozeho. Isoko dusangiye n'umuco w'abavuka Rwanda, n'umuco w'abavuka Rwanda. Isoko dusangiye n'umuco w'abavuka Rwanda. Susurutse uruhimbi, ababyeyi b'i Rwanda barwambarira impumbya, abasaza mbakunde bari mu misango, nk'uko byahozeho, nk'uko byahozeho. Abana b'ibisage batozwa urukundo, abakobwa b'iwacu basusurutse uruhimbi, ababyeyi b'i Rwanda barwambariye impumbya, abasaza mbakunde bari mu misango, nk'uko byahozeho, nk'uko byahozeho. Isoko dusangiye n'umuco w'abavuka Rwanda, n'umuco w'abavuka Rwanda. Isoko dusangiye n'umuco w'abavuka Rwanda, n'umuco w'abavuka Rwanda. Ndende cyangwa mutaratazi bazi ibyo n'abagabo bakagira impaka bashobora kuri 10 cyane gihagaze.
Ngabingu bitawa hundi watanya wa gaminga mina ni nabai mashira zira guhunga ni chime nye menye ruhanga seru usa na chena nari hanga Inangarana yichuranze mwarangarana yichuranze mwukishazana yichuranze mwukonyara yichuranze chane mwugana chambe Vajewa tere kuru tiri kwa mamano mazewa haguro tamafuga makwaya Imiseche ni miseche lewa guiza mwitembo nanje njuri nganji gama ni sanzo mhirijaru suka mwene tumaha gari homo jisaka Murachari hano mwaryohewe no muryawe inanga Sabine baretse kongeramo atagapfusha ubuze Yeah.
Nikore. Uretse gato nihanganye. Aho none. Cyane nitwa Nitanga Irene nkaba ndi umuhuzabikorwa w'inama y'igihugurubyiruko mu karere ka Kicukiro hano mu karere ka Kicukiro cyane hano mu murenge wa Gikondo mwagize umwihariko udasanzwe tumenyereye w'igitaramo nyarwanda igitaramo gakondo n'ahandi turabyumva usibye hano tubyumvishe bwa mbere mwagiteguye ese iki gitaramo nk'umuyobozi ese kuki tutaje tubibona handi mu zindi nzego ndetse n'ahandi ese mwebwe byaje gute ko tutaje tubibona handi iki gitaramo mu gikuri gisanzwe kiba ahantu hatandukanye ariko n'umwe ariko noneho inama y'igihugurubyiruko yateguye igitaramo nk'iki ngiki wavuga ngo byaturutse nuko turi intore twaratojwe dutozwa moko y'ibitaramo nyarwanda nk'urubyiruko rw'u Rwanda rero navuga ko uyu munsi yari umunsi mwiza wo kugira ngo intore iyitojwe iratumwa twaratumwe dutumwa ku rugerero kugira ngo tuze dutoze bagenzi bacu ni umwanya mwiza wo kugira ngo twongere tuze tugire umwanya wo kuganira ku muco nyarwanda mwabonye ko twatumiye n'ababyeyi b'inzobere ndetse babaye muri uwo muco mu myaka itambutse ku buryo byibuze buri rubyiruko rwaje hano rwasobanukiwe igitaramo nyarwanda icyo ari cyo basobanukiwe umuco ndetse n'uruhare rwabo mu kuwusigasira ndetse niba abantu bose bakurikiranye neza twagaragarijwe ko hari n'injishi z'umuco zagiye zicika ariko uyu munsi tukaba dusabwa kugira ngo tuwusigasire hatagira injishi y'umuco nyarwanda yongera kuvaho rero navuga ko ari ibintu tuvoma ku buyobozi bwiza bwacu budutoza tukagenda mu itorero ry'igihugu tukongera tukavoma kuri iyo soko y'umuco wacu akaba ariyo mpamvu wabonye ko byinshi byose ni urubyiruko twabyikoreye kubera ko twabivomye mu itorero iyo soko twavomeyeho tukongera kuganira ku muco w'igihugu cyacu ni iyihe nama wagira abandi bayobozi bo mu tundi turere ndetse no mu yindi mirenge bataragera cyangwa badafite bataragera ku gikorwa nk'iki ngiki mugezeho urakoze cyane reka no kubagira inama ahubwo mbakumbuze gira uti nabakumbuza numva nakongera kubakumbuza ko twakongera kwita ku muco nyarwanda tukongera kuba twategura ibitaramo by'umuco nyarwanda tukongera tukaza tukaganira ku isoko igikiduhuje kubera ko umuco wacu niyo soko iduhuje nk'abanyarwanda rero nakongera kubakumbuza gukora ibitaramo bitandukanye mu mirenge mu turere kugira ngo twongere tumenye n'uwo muco cyane ko twaje gusa tumaze kumva henshi twavuga ugasanga abana ntibazi ikinyarwanda ariko hano byibuze tubasha kuvuga icyo kinyarwanda bamwe ntibazi kubyina ntibazi guhamiriza nta kivugo bagira byibuze bakongera bakamenya ko izo ni indangagaciro z'umwana w'u Rwanda mu byo twanaganirijwe nakongera kugira ngo mbakumbuze nuko nk'umwana nk'umusore yahoze ari ingabo akavuka ari ingabo agakura ari ingabo agasaza ari ingabo ku gihugu cye bigatuma rero asigasira indangagaciro z'umuco nyarwanda kuko nta ngabo itagira umuco nta ngabo itagira indangagaciro ibyo byazanatuma n'ibibazo bibangamiye urubyiruko bishira cyane ko twagize umuco ibyo byose zari za kirazira zisigaye zarototoye umuco wacu ese nk'umuyobozi iki gitaramo cyagenze nk'uko wabyifuzaga cyagenze neza ntabwo navuga ko ari ijana ku ijana ariko ibyo twifuzaga uyu munsi kuko ni intangiriro natwe ni intangiriro ariko navuga ko ibyo twari twiteguye byose twabigezeho ndetse ariko turi gushaka kurushaho nk'uko nabibabwiye turashaka kurushaho kugira ngo noneho n'indi mirenge yose igenda itegura iki gitaramo hanyuma tuzajye tunajyana n'igitaramo akarere kose
duhure dutaramane n'ababyeyi bacu bongera badusangize ku muco cyane ko burya ngo utaganiye na se na menshi sekuru yasize avuze ubutaha rero ari byiza kurushaho ubutaha bizaba ari byiza kurushaho kuko ari aho twakoreye tuzagenda no hagutse ari abitabiriye noneho hazaba hitabiriye benshi kurushaho ku buryo rwose namwe nabakumbuza nakumbuza abanyarwanda bose nakumbuza by'umwihariko abanyakicukiro yaba urubyiruko yaba ababyeyi mwese nakubifuriza kuzaba muhari kugira ngo babyeyi mwongere mudusangize ku muco wacu ndetse n'urubyiruko twongere dusogongere kuri ibyo byiza uyu munsi hari gikondo ese ni muhuhe murenge wundi uzaturarikamo ubutatu kaza mu nkera reka na uyu munsi ni gikondo n'indi mirenge iriteguye ndetse twaranayiraritse nekereza ko mu minsi iri imbere turaza kubagezaho gahunda yose irambuye urakoze cyane turagushimiye murakoze cyane namwe